Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Mwaramutse mute? Uko bimeze kose mwizere Uwiteka arahari, mwizere iso muturukaho, nta gikomeye utazatsinda kandi nta gikomeye kibaho mudafite imbaraga zo gutsinda. Uwiteka rero abaho umugisha barinde, Imana Data wa twese ihoraho ibaho umugisha, ibamurikishirize mu maso hayo, ibagirire neza. Uwera Imana Nyiringabo, umwami w'icyubahiro, Imana imwe y'ukuri, ibaho umugisha, ibarebe neza, ibahe amahoro. Iki kiganiro kiraba kigufiya, ni ikintu nashakaga gusubiza umuntu wigeze kumbaza ngo umwana w'umubi. Umwana w'umubi, reka muvuge. Umugore wa mbere wa Adamu nk'uko nabivuze yitwa Lilith. Igihe nabivugaga abantu benshi baravuze bati ibyo bintu ntibibaho, ibyo ni ibiki, ariko baje kureba basanga effectivement iryo zina rya Lilith rivuga ko kuri Google sinzi ntade babishakishije bambwira ko babibonye aho Lilith bigaragara ko ari we mugore wa mbere wa Adamu. Lilith yaje kugira ikintu nakwita umwuka wo kuba ikigenge. Tangira kujya ajya gutembera wenyine, asize Adamu aruhuka, akatembera akagenda wenyine. Naho ngaho yaje guhurira na Luciferi. Luciferi agenda amuseduiza gahoro gahoro. Lilith yarafitanye ikibazo na Adamu cyari kimaze iminsi cyuko Lilith yashakaga imibonano itrezoze, niko navuga, cyangwa imibonano itinyutse cyane. Imibonano yabwiraga Adamu ati niki gituma ari wowe unjya hejuru n'ukuri witwa ko uri umugabo, te kukigiye nta kujya hejuru. Adamu aramubwira ariko ati iyi ngiyi niyo nzira y'ibintu iboneye. Ngiye kumbwira ko batabikoraga, bari kubyara gute harya baciye mu mikondo imwe tubeshya abana bacu. Oya. Hanyuma rero Adamu akamubwira ati ibyo bintu ushaka si byo. Lilith akanga akabara mu gihe hejuru. Bigezeho ndetse yaza no kumubwira ati jyewe numva ahantu hose mfite umubiri wajya uhakorakora ukakora ibyo ushaka. Ubwo yamubwiraga la sodomie cyangwa sodomisation, donc kuburana nawe imibonano akoresheje inzira inyuramo imyanda ijya muri wese. Adamu arabyanga, aramubwira ati byo guhakana ukuyoborwa na data sinshobora. Nuko arikubita rero ararakara, aragenda ajya gutembera. Mu gihe arimo atembera Luciferi aba yamubonye ati kurakaye, ati hariya uriya mugabo Imana yamuhaye data ati ntabwo ari muzima, ibiki n'ibiki, abavuyemo umugabo we. Mugore, nubwira amabanga y'umugabo wawe nawe undi mugabo uba uhindutse umugore w'uwo mugabo. Wa mugabo we, nubwira amabanga y'urugo rwawe undi mugore, umugore ababaye indaya yawe, ababaye umugore wawe. Ntabwo bigarukiraho, ntibijya bibaho. Aho ngaho rero niho Luciferi yamubwiye ati kuki se yanga kubigukorera kandi binaryoha ahubwo biba byiza. Undi ati ese biraryoha urabizi? Undi ati ndabizi. Ati ese wazabinyeretse n'iki? Umwana w'umuntu ntabwo mumuzi, iyo yambaye umubiri ntabwo mumuzi. Bivugwa neza yuko aho ngaho nicyo kintu babahisha. Bivugwa yuko Lilith yaba ari we waprovotse Luciferi. Yamuprovoce gute?
yagiye kumubwira amabanga y'urugo. Amaze kuyamubwira, amubwira ibyo ashaka Adamu atamukorera. Arangije abwira Lusiferi ati ibyo bikorwa biti. Lusiferi ati reka nkwereke. Asya atanzitse. Yahise amutera inda. Yahise amutera inda direct. Babyara uwo inda yamuteye yaje gusubira kuri Adamu, aramubwira ati ikinyoma cyari kitaraba cyinshi, ati kuki wanga kunkorera bira bintu biryoha? Undi ati subwirwa n'iki ko biryoha? Ati sinabikoranye se na wa wundi Lusiferi uba harahirya tujya duhura w'umwuka? Undi ati mwabikoze? Undi ati Adamu amanika ukuboko ati data uyu ntakiri umugore wanjye. Aho nyine aho, ariko ubwo akaba yaragiye asa nkaho ashaka gukomeza kubonana n'umugabo we bisanzwe, hari no kuzazamo confusion, Adamu akazagira ngo umwana nubi. Nuko aho ngaho rero niho Adamu yahise arekera kongera kubonana na Lilith. Lilith akomeza kugirana ya relation extra conjugale na Lucifer. Donc akomeza kugira imibonano iri hanze y'urugo rwe n'umugabo we Adamu, ahubwo Lusiferi aba ari we uhinduka umugabo we. Amaze guhinduka umugabo we niko inda yari iri bikora n'ibiki byose, nibwo Adamu na Lilith byarangiye kongera kubonana. Adamu ahabwa undi mugore Eva. Impamvu Eva, niba muzi icyo risobanura ngo nyina w'abagize gute, baba bafite imibiri, cyangwa nyina w'abantu, nuko hari havutse undi utameze nk'abantu neza buzuye ku Imana yabaremye. Kubera yuko Gahini yari yavutse afite igice kimwe cy'umwuka n'igice kimwe cy'umuntu. Ako kantu mwaba mukumva? Yari afite igice kimwe cy'umwuka wa Lusiferi nka se, hanyuma ariko kuko yavukiye mu muntu ari we Lilith, avukana wa mubiri. Ariko umwuka wari umurimo wari uvuye directement kuri nde? Kuri Lusiferi. Gahini aravutse, Lilith ahindutse intabwa, agiye hariya. Babasohoye muri paradiso. Kuva muri paradiso ntabwo byabereye kuri Eva, byabaye hagati ya Lilith na Adamu na Lusiferi. Adamu aratsemba aravuga ati uwo nguwo ntabwo akiri uwanjye, ahinduka umugore w'intabwa, ashyirwa ku ruhande. Adamu ahabwa undi. Adamu na Eva, umwana wabo w'imfura ni Abeli. Umwana wabo w'imfura na Abeli, hanyuma wa wundi wari uri ku ruhande akajyaza kwa Adamu, akajyaza urumva hari kwa nabyita kwa se wabo. Abantu bari bakiri bakeya, nuko Gahini yerekeza inzira yo kujya guhinga imyaka. Abeli ajya mu bintu by'ubworozi, aragenda arorora, nawe agira n'imyaka, aba umuhinzi mworozi. Ariko Gahini iteka akamugirira ishyari. Eva abyara bwa kabiri, yabyaye abakobwa babiri b'impanga. Abo bakobwa babiri b'impanga bari mu bintu bitatu byatumye Gahini yica Abeli. Ikintu cya mbere cyatumye Gahini yica Abeli nuko yaba umwana w'umubi, yamugiriraga n'ishyari aturuka ku mubi, uwo mubi adashaka yuko inyoko muntu yororoka, nk'uko n'uyu munsi barimwe babibakora.
ntabwo bashaka ko mwororoka. Nuko nguko iki kintu cyo kubabwira ngo muboneze urubyaro, icyo kintu cyo kubashyiramo inkingo babica, icyo kintu cyo kubashyiramo indwara mpimbano ngo ni covid, icyo kintu cyo kubashyiramo imiti ibamara, icyo kintu gituruka directement kuri Luciferi na Lilith na Gahini. Ngaho aho bituruka. Icyo kintu cyo kubabwira ngo mukuremo inda niho gituruka. Ikintu cya mbere cyatumye rero Gahini yica Abeli ni umuhamagaro wa Gahini nk'umwana w'umubi. Yagombaga kwica umwana w'umuntu uturuka ku Mana, kuko Abeli yari yavutse mu buryo Imana yagennye bwubashywe, bwiyubashye kandi Imana yemera. Gahini yari yavutse mu buryo butari bwo, buri mu buhakanamana n'ubu byakuzimu. Nuko uwo mwana w'umubi ahava akagera hari umujyakuzimu mu ngeso ze no mu gihe cye no mu buryo bwe, muri uwo murari arimo. Byagenze bite? Habayeho impamvu ya kabiri yagombaga gutuma Gahini yica Abeli. Yari iyihe? Usibye misiyo yari afite, yari yarahawe na se na nyina yo kwica Abeli, ariko yari afite n'ikintu cyitwa ishyari. Bimeze rite? Ibyo Gahini yari yarahinze ntabwo byari byareze neza. Iyo uri mubi n'ibyo ukora biza nabi. Hanyuma Abeli yari yaroroye, yorora amatungo arororoka, hanyuma arahinga areza neza. Hari ahantu hari icyanya cyiza kimeze neza cyariho urutare. Ubwo rutare rukagira utuntu tumeze nk'amameza. Hano hari urutare, hari urundi, hari urundi. Hari haratoranyirijwe kujya bajya guturayo ibitambo kubiteka kugira ngo bamwe kumuganura w'ibyo bejeje, bamushimira. Umunsi byakorerwagaho wari umwe. Pardon. Kuri uwo munsi bagiye gutura ibyo bitambo, igitambo cya Abeli kizamuka neza, umwotsi uzamuka neza. Ni nacyo kintu cyababwiraga yuko igitambo cyemewe. Niyo mpamvu njya mbabwira ngo gukora divination mukareba umwotsi wa buji cyangwa mukareba umwotsi w'iki ngo abantu bakagita umusataniste kandi mufite Bibiliya mu ntoki. Ubundi umuntu waba nyita umusataniste afite Bibiliya mu ntoki ubwo yaba ari databuja. No, hanyuma rero igitambo cya Gahini rwose umwotsi urasandara, wicira mu iruhande rw'amaguru ye ku mavi, witembera hasi, ugenda buyoka, ugenda busazi. Igitambo kiragawa seriously bifatika. Ararakara bikaze cyane, aravuga ati sinzigera nemerwa uri ririya shyano rihari. Yari ibaye impamvu ya kabiri. Impamvu ya gatatu, Gahini yarageze igihe cyo kubyara. Ashaka kujya gushaka mu bana ba Adamu. Muri ba bana b'abakobwa b'impanga ba Adamu na Eva, uwitwa Gakuru, Gahini yaramukundaga bikomeye cyane. Yari mwiza bikomeye, yari mwiza cyane. Gahini aragenda aramwegera aramubwira ati ndashaka kuzambera umugore. Undi aramubwira ati uko biri mu mategeko, uko biri mu muco, njyewe mukuru ni ugomba kubanza gushakwa, kandi umutima wanjye ukunda Abeli musaza wanjye, nta wundi ubaho ushobora kunshaka. Ubwo rwose noneho hari hajemo kashe, byari bihuriye hariya hepfo Gikondo Majerwa. Ubwo impamvu yo kwica Abeli kuri Gahini, impamvu ya gatatu yaribonetse. Ariko aratwaza aragenda abwira Gatoya ari we murumuna w'uwo mukobwa. Nabwiye ko bari abakobwa b'impanga. Aramubwira ati mukuru wawe yanyanze, none wowe
ndagira ngo ngushake. Byakunda. Undi aramubwira ati mukuru wanjye namara gushakwa na Abeli musaza wacu, ikindi cyakurikira nuko data yampa uwo ashaka, ariko mbona nanjye nzaba umugore wa Abeli kuko nanjye ndamukunda, kuko Abeli agira imico myiza, wowe ugira imico mibi y'iwanyu, wowe nta cyiza kikubamo, uhora urwana, urabona nabana nawe gute? Nta nubwo uri umuntu wuzuye. We yamubwije ukuri, aramubwira ati wowe rwose nta nubwo uri umuntu wuzuye, uturuka kuri uriya mugore muka data, uturuka no kuri uriya Lusiferi umubi, usibona wowe nagushaka nde? Ubundi wowe ahubwo suraza kudushakamo ute? Ubitinyuka ute? Wabwiye iwanyu bakabyikomeza bakabyara nk'uko bakubyaye, hanyuma ukabashakamo. Aho ngaho ntabwo ari kashe yonyine yarijeho, ubwo ahubwo bari bamuhaye ngira ngo n'imbunda yo kumugengaho, yo kugenga kwa Abeli. Hazamutse Gahini warakaye, aragenda arigunga, ategeza isaha yo gutangaho ibitambo, yo gutamba ibitambo. Igeze mu gihe Abeli arimo asenga, undi amuturuka inyuma, arakubita arica. Amagambo ari muri Bibiliya y'igihe Gahini yatonganaga n'Imana murayazi. Igihe yahindurwaga igicibwa, Gahini yarahunze ava aho ngaho aragenda. Hano hariho version ebyiri, imwe ivuga yuko yagiye akajyana n'abashiki be bari bakiri batoya, Lilith yari yarabyaranye na Lusiferi, kuko ntabwo byagarukiye aho kubyarana. Abandi bakavuga yuko yaba aratwaye wa mukobwa mukuru wa Adamu akamutwara ku mbaraga. Izi verisiyo zombi, imwe bayita Mediaval, indi bakayita Juive. Verisiyo Juive nibyo ibingibi Abayisiraheli barabyemera. Sasa twebwe tuvuga ko twemera Abayisiraheli ngo nk'ubwoko bw'Imana, ibyo bemera ntabwo tubyemera. Murumva ko turi bo? Hanyuma rero Gahini aragenda ajya kuzerera. Hanyuma ndashaka kugira ngo mbabwire agashya kaje kuba mu muryango wa Gahini. Cyari agatogo kari serious. Igihe cyaje kugera, haje kubaho umwana wa Gahini witwa Lameki. Lameki n'umugore we Tsira baturuka kuri Gahini babyaye umuhungu witwa Tubali-Kayini, cyangwa se mu buhinde bw'ijambo witwa Tubalika. Uyu Tubalika ni umwana wa Lameki nande na Tsira baturuka kuri Gahini. Mubyumve neza. None abana ba Gahini ubwabo baje gushakana, Lameki na Tsira, hama babyara Tubalika cyangwa Tubali-Gahini, Tubali-Kayini cyangwa Tubali-Kayini. Hanyuma akaba ari we wiswe umuforujero wa mbere. Umucuri, gucura ibyuma. Biranditse mu gice cya 4 cy'Itangiriro, umurongo wa 22, yuko Sira yabyaye Tubali-Kayini, akaba ngo ari we sekuru
w'abaforojero bose bakora umuringa n'icyuma, ngo niwe sekuru wabo. Ikintu ahangaha batigeze bavuga ni ikihe rero? Muri iyo Bibiliya bagarukiye aho, wumve amakuru barayafite. Tubali Kayini baramuzi, bazi yuko avuka kuri Tsira na Lameki, ariko hari icyo batavuze. Icyo batavuze ni ikihe rero? Uyu Tubali Kayini yishwe na se Lameki. Ise Lameki yamwisha amuhoye iki? Yamwisha amuhoye yuko uyu nguyu Tubalika cyangwa Tubali Kayini niwe waturutseho urupfu rwa Gahini, ngo yamwisha atabishaka. Ibyo ngibyo bakabyita ngo ni legende médiévale, kandi niko kuri bo bakabyita ngo ni legende médiévale. Ni ibintu by'ibitekerezo biraho bituruka muri abo ngabo bo hasi badasobanutse. Nabo ngabo ni ibintu bemera bidafite biva, ariko ni abangaba banditse iyi Bibiliya bavanyemo ibingibi babishyira ukwabyo, ariko birazwi yuko ariko bimeze. Tubalika mu gihe yarimo acura, yari umucuzi, birabijemo neza iryo jambo nari naribuze, yaje kwica ngo Adamu atabishaka. Ariko mu by'ukuri siko byari bimeze, yari afite gahunda nk'umwana w'umubi, yari afite gahunda. Yica sekuru Lameki, nawe araza aramwica. Uwo ni umwana w'umubi ndimo kubabwira. Aramwereka. Amaze kumwica byagenze gute? Ntarajya kure najya ngo mjye mbabwira yuko ikigirwamana cyitwa Hephaistos na Vulcan nicyo bitirira Tubalika. Ibyo bigirwamana bikaba aribyo byavuyeho alchimie. Umwana amaze gupfa, plutôt mbere yuko apfa, yari yarabyaranye na mushiki we witwa Nahama. Tubalika yabyaranye na mushiki we witwa Nahama. Babyarana nde? Muragwa mukana. Babyaranye idayimoni yitwa Asimode. Iyi ni ya dayimoni mbi cyane ivugwa mu gitabo cya Tobiya, ikunda abagore cyane, ifite imitwe y'ingabo y'abadayimoni iyobora. Sasa mwumva umuhamagaro uri ahangaho ukuntu umeze neza, abavandimwe bana b'Imana. Lusiferi yaje mu nzira y'ubusambanyi, asambanya Lilith. Umwana wa Lusiferi na Lilith yaje mu muhamagaro mwiza cyane usukuye w'ubwicanyi, ariwe Gahini. Yica nde? Yica Abeli. Amaze kumwica, yiba umugore w'abandi aramutwara, yiba umukobwa wa Adamu aramujyana. Baje kubyara Lameki na Tsira. Lameki na Tsira babyara Tubalika. Tubalika yica sekuru, aje muri mu muhamagaro wa Gahini. Uwamuhaye umuhamagaro ariwe Gahini, ni nawo niwe uwo muhamagaro usohoreyeho. Amwishe Lameki nawe araza aramwica, ariko amwica asize abana. Umwana yabyaye yaje ari dayimoni yitwa Asimode. Iyo dayimoni niyo yirirwa isambanya abagore n'uyu munsi, niyo sikibe, nizo incube mujya mwumva, zimwe zisambanya abagabo, zihindura abagabo n'abagore, izindi zigasambanya abagore. Mwumvishe mu gitabo cya Tobiya umugore, iyo dayimoni yari maze kwicira abagabo bagera muri 7.
usasomye igitabo cya Tobiya muri Bibiliya ntagatifu ya Kiliziya Gatolika birimo, niho Asimode yavuye. Uyu nguyu Asimode ni dayimoni mbi, ndetse ushobora kurongora umugore yari isanzwe imusambanya ikakwica. Birimo birasobanuka. Reka twizire muri framasoneri sasa. Gusa hangahe icyo nababwira, Rameke na Tsira barabyaye, babyara nde? Babyaye na Hama. Hanyuma undi mwana bari bafite usibye Tubarika, hajemo uwitwa Jabari na mushiki we Jubari. Uyu nguyu Jabari na Jubari nabo nubabona mu muhamagaro wabo nk'uko nzabibabwira muzumirwa. Ni ibintu birebire cyane. Muri framasoneri rero tuzemo, iyo ugiye kwinjira ahantu hafunze wakerewe mu nama z'abaframason, ijambo bakubaza modo passe, bakubaza modo passe ukavuga Tubarika. Abo ni abaframasoneri abubatse ngo ba mbere, bakavuga Tubarika, wa wundi nde? Wa muforojero, wa mucuzi wa mbere. Izina rye rikoreshwa no muri rituel zo muri framason. Iyo bakuzamura muri framasoneri nyine, iyo bakuzamura bakuvana ku rwego ruriho baguhindura maître, bakora rituel ya Tubarika, irakorwa. Sinzi icyo kintu niba mucyumva. Ese ubwo mwaba mwumva noneho abaframaso abari bo? Abo bubatse ngo bukuri nyabo. Babakungu b'isi bakomeye bari bose barimo. Umuhamagaro wabo mwaba mwumva muri zo farumasi, muri zo industrie pharmaceutique, muri icyo kigo, muri uwo muryango w'abibumbye ushinzwe iby'imiti. Siniriwe nkuvuga kugira ngo batumvamo izina bakaza kumburokera ikiganiro, ugizwe n'inyuguti 3. Hanyuma mu byo barimo bakora byo kubabwira ngo mugabanye imbyaro, mu byo barimo bakora babohereza ibinini ngo byo guhagarika kubyara, mu byo babohereza amashashi muzajya musambana nayo ngo mutabyara, ngo ni kondomu. Muri ibyo byose murimo murumva inzira murimo. Hanyuma se urumva ukwiye kwitwa umwana w'Imana ugakora n'ibi ngibi? Iri jambo ndaza kurishyira mu kiganiro, iri zina Tubarika cyangwa Tubarika nyine, cyangwa se murebe aho ngaho mu gice cya 4, murebe mu itangiriro igice cya 4 umurongo wa 22, murebe ise, donc murebe Sira umwana yabyaye witwa Tubarika. Murebe ibyo zino ko ryandikwa, murebe aho muryandika, mushakishe wenda nabyo murabibona. Hanyuma murebe ibiriho n'ibikorwa. Bavandimwe, ahangaha nagira ngo mbabwire yuko ntangiye igice cyo kubereka umwana w'umubi, ariko nkagihera ku isoko aho bitangirira, kugira ngo mubirebe mubimenye. Ahari nabyo hari icyo Uwiteka yabikoresha bikabafungura amaso, mukagira icyo mumenya. Imana ikomeze ibafashe, Imana ibayobore, mugire icyo mumenya muri ibi bintu. Ariko Tubarika ryo jambo rikoreshwa, cyangwa Tubarikin, muramumenya uwo ari we. Hanyuma umwana w'umubi nzakomeza mubazanira mu rubyaro rwa Adamu kugeza uyu munsi.
n'abitwa ngo ni abayahudi bo mu rwego rwo hejuru bayoboye isi cyangwa cya kindi bita deep state, muzamenya abo ari bo, muzamenya n'ibyo barimo, muzabimenya. Babandi bakize cyane, ya miryango imaze ibinyejana n'ibinyejana ikize, iyo miryango niyo yateje, ndabibabwiza ukuri, buriya jenoside yakorewe abayisiraheli, umuntu wa mbere uyiri inyuma ni umuyisiraheli, muzabimenya. Hari manipulation zikaze cyane, umwana w'umubi muzamumenya. Nta kintu kibi cyabaye ku rwego rukomeye ngo gikorerwe ubwoko runaka mu ntangiriro y'icyo kintu hatarimo umuntu uvuka muri ubwo bwoko. Narumiwe ni ibintu biteye ubwoba. Uwiteka barinde.